Hello guys, I hope mumeze neza. Uyu munsi ndashaka kubereka uburyo batera irangi ry'imodoka. Ubona ko imodoka iyo bari gutera irangi, hari igihe ishobora kuba yagize nk'akabazo, bikaba ngombwa ko nyine bayitera mu gihe yangiritse. Bafata imodoka ahantu yangiritse, bafata aka kantu bakubaho kugira ngo bagere. Murabona irangi niba ryasaga nk'uku, bakeneye gutera nanone, barabanza bagakuba bakagera ku cyuma, utundi two bagenda bakubisha, arakuba kugeza ageze ku mubiri nyine, akagera ku cyuma. Icyuma cy'imbere muri kukibona. Iyo imodoka yamaze kugera kuri iki cyuma, ahita afata mastic. Mastic ni iyi ngiyi ubona bomekaho. Mastic iba yoroshye nyine, aragenda akayomeka hahandi yakuye rya rangi ryari ryumye mbere. Iyi mastic yamaze kuyishyiraho, hari procédure zikurikiraho. Iyo yamaze kuyishyiraho neza ikumuka, ifata akanya runaka ngo ibanze yumuke. Iyo imaze kumuka, bakurikizaho guponsa. Ubwo guponsa, iyo yamaze kumera gutya, bafite imiseno bakoresha. Bereke nk'indi modoka iyo barangije gutera mastic bakorera. Mbereke nk'iyi ngiyi n'amazi, bagenda bakoresha amazi. Urabona ko nk'aha ngaha itose bajya bakoresha amazi n'imiseno. Iyo bamaze guponsa rero, bateraho irangi. Irangi iyo bamaze kuritera, rigenda rigira ama étape. Iyo ayo ma étape arangiye, bagera igihe cyo gusimoniza imodoka, irangi bakarisimoniza. Gusimoniza, simonize ni umuti w'amavuta bagenda bashyira ku irangi kugira ngo rize kuba ari buriya, ntirigire ikibazo na kimwe ritera ku gihe imodoka irangi iri kurikoresha. Iyo imodoka idasimonije, irangi risaza vuba. Bya nababwiraga byo guponsa ni nk'ibi mubona bari gukora. Urabona barakoresha amazi kuri ya mastic baba bamaze kugenda bashyiraho. Nuko rero irangi ry'imodoka bagenda baritera. Reka mbereke uko compresseur ikora. Murabona irangi, iyo imodoka iri guterwa, ntabwo bakoresha uburoso cyangwa ikindi, bakoresha compresseur. Muri kukabona aka kantu kaba gasohora irangi mu mwuka. Ni nk'umwuka nyine, puriza iyo pression n'isohora irangi. Ituma rero irangi riza ari rike cyane rihagije, ku buryo irangi ry'imodoka bateye nta kantu na kamwe kari bubyimbeho. Bisanzwe mubona nka uko batera inzu, hajya hari igihe hazamo utuntu dusa nk'utubyimbye, ariko nyine uko iyi compresseur isohora umwuka, ku buryo irangi rikaza ari nk'umwuka, ku buryo nta kantu na kamwe kari buze k'akadomo kari bujyemo. Bituma rero izuba imodoka iri bubashe kurihangana naryo, kuko basize irangi rikazamo utuntu dusa nk'utubyimbye, irangi ryaturika. Niyo mpamvu rero iyi compressor icyo ikora, murabona ibi pressingaho ririya rangi riza nk'umwuka, rijyaho rimeze neza. Compressor mubona ni nk'akamoteri kohereza uwo mwuka. Iyo ndashaka kubereka simonize. Simonize, uko nabibabwiye, imodoka irangije guterwa irangi yumutse, bayitera simonize. Simonize ni ya mavuta rero kugira ngo imodoka ibashe kubira rya rangi, ritazagira utuntu na tumwe tuyikuba uko twiboneye, ise nk'ayishayininga. Iyi ni imashini rero itera simonize. Muri kubibona, simonize ni ya mavuta bayashyiraho, bamara kuyashyiraho akajya afata ya mashini, akagenda anyereza wa handi hose yashyize simonize. Iyo anyujijeho gutya, irangi riragenda rikaburiya neza. Ubu iyo ayinyujijeho gutya, iyo abisoje neza, imodoka iba isigaje kujya mu kinamba gusa. Iyo igiye mu kinamba, nta kindi kiba gisigaye, ni uko.